waho umugabo aguye undatera butwatsi kandi ngo umugabo mbwa aseka imbohe ugahita wibaza impamvu ntangije imigani burya koko ngo iby'isi ni gatebe gatoki ubuzima uyu uyu munsi ejo cyangwa ejo bundi bwahinduka bukaba bubi cyangwa bwiza mvuka icyangugu ubu ni muri Rusizi navuyeyo muri 97 nje Kigali nje kurebara Kidube biragoye ko babutamuzi kuko yamenyekanye muri filime yitwa Zirara Zishya amenyekana nka Samusure nanone kandi mu muzi muri Seburikoko yitwa Rurinda akagaruka muri Makuta n'ubundi yitwa Makuta iyi filime ikaba ari nayo ntandaro y'inkuru ngiye kukubwira ikaze kuri Rotation Media nitwa King Saint Amazina ye nyakuri yitwa Kalisa Ernest. Mu buzima busanzwe ni umukinnyi wa filime n'amateatre, akaba n'umushyushya rugamba cyangwa se MC. Yavutse ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10, avuka mu mwaka w'1977, avukira mu cyahoze ari Cyangugu, ubu hakaba ari mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba. Kalisa Ernest cyangwa se Samusure niwe furi wabo, avuka mu muryango w'abana 8, abakobwa 6 n'umuhungu 1. Uyu mugabo mu gukura kwe yakuza asanga iwabo ari abataramyi cyane akaba ari nakomora inganzo yo gukunda umuco no gutarama bya gakondo amaze gukura yashinze itorero ry'imbyino gakondo ryitwa Uburiza ni nayo mpamvu muzamubona kenshi mu mazina y'inka no mu yindi misango itandukanye Samusure ntabwo yize amashuri menshi kuko yize atatabanza gusa ubundi atangira urugamba rwo guhangana n'ubuzima nk'umwana wari imfura kandi wagombaga gukora cyane kugira ngo afashe umuryango we Urugamba rwo gushaka ubuzima rero rwaramugoye cyane kuko nta watashakiye yacunze inyoni mu gishanga cy'umuceri yakoze mu maresitora yakoze akazi ko mu rugo yabaye umunyonzi yabaye umwogoshi yabaye umufundi yabumbye amatafari yakoze mu kabari yabayeho mucoma yabaye gafotozi yatwaye moto n'ibindi byinshi ibi byose rero nkubwiye n'ibindi ntavuze bimwe yabikoreye iwabo Rusizi ibindi abikorera I Kigali mbere y'uko yinjira mu mwuga wa sinema numvise ko Kidube azaza hani ya Kidube ngomba kumureba umva gahunda n'ubundi wo kuza I Kigali nari nyifite ariko numvise ko azaza ugana urangomba kumubona ngoma ko narageze I Kigali byanze mu mwaka w'1997 Samusure cyangwa se Rurinda nibwo yageze I Kigali ahaza aje kureba umuhanzi Lucky Dube ubwo yazaga muri festival yari yahabereye gusa Samusure we yahageze akererewe cyane ntihagira amahirwe yo kubona uyu muhanzi gusa nubwo atamubonye hasa naho yahagiriye andi mahirwe yo guhura n'umuntu washakaga umukozi wo mu rugo kandi akaba yarifuza guturuka iwabo icyangugu guko Samusure rero yisanze mu kazi ko mu rugo atangira ahembwa amafaranga 3,000 Samusure azi Kigali yaje afite intego ebyiri iya mbere kwari ukureba Lucky Dube ya kabiri kwari ugushaka akazi gusa nanone uyu mugabo yari asanzwe afite inzozi zo kuzahura n'umuntu ukora kuri Radio Rwanda ngo amusabe kuzamufasha kugera ku ndamutsa nk'umuntu wari ufite inzozi zo kuzakina amakinamico kuva mu bwana bwe mu mpera z'umwaka w'1999 Samusure yaje gusubira iwabo Rusizi maze atangira kuhakorera akazi ko kogosha nk'umuntu wari uvuye I Kigali kandi afite udushya twinshi mu kogosha ubundi arakora karahava nubwo rwose umwuga wo kogosha wari utangiye kumugaburira ariko yabonaga ko nagumi Rusizi kuzagera ku nzozi ze zo gukina amafilime n'amakinamico bizatinda cyangwa se ntibibe maze yigira inama yo gusubira I Kigali kuba ariho akomereza akazi ko kogosha igihe kiragera manza n'uwabyibagiwe nibereye mu byo kogosha nuko noneho umugabo witwa Kanoma n'uwitwa Kanyombya baraza barandeba mu rugo barambwira bati hari umugabo witwa Byarimana Sharire arashaka abantu b'abakinnyi bakumenye bakina twe duturanye banze bazi n'uburyo nganira muturanye muri quartier iri akaritse y'igikondo nuko bashaka abantu bameze gutya na gutya ariko tubona wabishobora se watwemerera ukaza nyuma y'igihe kitari gito uyu mugabo ategereje gukabya inzozi ze zo gukina filime n'amateatre birumvikana yari yarikomereje akazi ko kogosha ahitwa igikondo aho yari atuye rero yari aturanye n'uwitwa Kanuma uyu akaba mukuru wa Kanyombya mu miryango uyu Kanuma rero yaje kuzanira inkuru nziza Samusure amubwira ko hari umugabo witwa Byarimana Charles wari usanzwe yandika amakinamico kuri radio Muhabura
amubwira ko ashaka kwagura impano ye akajya yandika amakinamico hagakinwa maze bakayashakira abaterankunga. Rero Kanuma yaje agisha inama Samusure amubaza niba yashobora gukina ikinamico. Birumvikana Samusure yabuze n'icyo amusubiza kubera amarangamutima menshi yuko yari agiye gukabya inzozi ze. Ntibyatinze rero uyu mugabo Kalisa Ernest nawe bari bafatanyije baje guhabwa n'icyahoze ari Kesi Sosiyali akazi ko gukora ikinamico iri mu mashusho yanagombaga gutambuka kuri televiziyo Rwanda bakina ku bijyanye n'ubwiteganyirize bw'abakozi ndetse iyo kinamico iza no gukundwa cyane. Aha ni nawe mugabo Kalisa Ernest yatangiriye kwitwa Samusure. Nanone nyuma ya kampani yitwa LLP Plus yabaye ikiraka cyo gukora ikinamico yitwa Gaharanira Kubaho yavugaga ku bijyanye no kwirinda sida n'igituntu yanitiriwe Kanyombya. Iyi filime rero ikaba yaragize uruhare rukomeye mu gutinyura abantu benshi kwinjira muri sinema. Samusure na bagenzi be bubatse izina rikomeye binyuze muri izi kinamico bituma bakomeza kwifuzwa no mu zindi nka zirara zishya. Nyuma kandi uyu mugabo yaje no kugaragara mu ruhererekane rwa filimi yitwa Seburikoko igica kuri televiziyo Rwanda na n'uyu munsi ahakina yitwa Rurinda. Kugeza ubu uyu mugabo ubuzima bwe bwose yari yarabwerekeje muri sinema aho yari yaratangiye gukora filime yiswe ku giti cye yitwa Makuta. Nkiri kuri iyi filime rero ndahita nkubwira iby'amashusho amaze iminsi asirikira hanze aha y'umugabo Ernest cyangwa se Samusure agaragara ari mu gihugu cya Mozambique ndetse arimo atabaza cyane asaba inshuti n'abavandimwe kumufasha kwishyura ideni abereyemo umuntu ryanatumye ahungira muri iki gihugu akekwa ko ashobora no gufungwa. Uti byagenze gute rero? Ikaze ku ngingo nyamukuru y'iki kiganiro, ikaze kandi ukora subscribe. Rero byumvikane neza ko njyewe ndatatse kubera ko nabonaga igihe cyo gutaka kigeze, ntako ntagize umwaka maze hano, nagombye kuba hari ibyo nakoze bigakunda, ntabwo byakunze rero. Bitakunze ngo nishyure uwo mwenda usigaye kuko undi umuvandimwe iyo nshuti yabashije kuyishyura. Ngo nanjye nge mu Rwanda nisanzuye ngenza mu gihugu nta kibazo mfite nkora imishinga nongere nsubire muri sinema. Mu kwakira mu mwaka w'2022 nibwo byavuzwe ko uyu mukinnyi wa filime akaba n'umushyushya rugamba cyangwa se umusangiza w'amagambo Kalisa Ernest yaba yererekeje mu gihugu cya Mozambique ariko bitangazwa ko ari gukora akazi ku MC no kuvugira inka muri icyo gihugu. Nyuma y'igihe kingana n'umwaka wose atagaragara ku mbuga nkoranyambaga yaje kongera kugaragara arimo atabaza avuga ko usibye kuba yarahungishijwe n'ideni yahawe n'umuntu ahubwo ko anabayeho mu buzima bugoye cyangwa se bubi mu gihugu cya Mozambique. Samusure avuga ko yafashe ideni ringana na miliyoni 7 maze yashora mu mushinga wa filime yise Makuta ariko nyuma iyi filime ntize kwinjiza kandi ariho honyine yari ayiteze bituma ahunga kugira ngo yisuganye arebe ko yayishyura ariko nabyo ntibimuhire. Nibwo rero yaje gufata icyemezo cyo kwemera guca bugufi ibyo yise kureka kwirarira bya gisitari bidafite icyo bimumariye maze atabaza inshuti n'abavandimwe ko wagira icyo amurusha yamufasha kwishyura ideni ryanatumye ahunga. Birangira ibyicyubahiro by'ubusitari budafite icyo buhagarariyeho mbivamo mbishyira hasi. Mbwira Mucoma ntimfasha ukora urubuga ushyireho abantu natwe dushyireho abandi mbo wenda abantu bari butwumve twumvwe n'abakeya kuko ntabwo ushobora kumvuga n'abantu bose kirazira. Nyuma y'aya mashusho haje kugaragara ndi uyu mugabo arimo asa n'uzamuka umusozi avuga ko agiye gusengera ikibazo cye ngo arebe ko hari ikimana yamukorera. Mwami Imana urenje muri aka gashyamba gasa n'akagetse Imani kugira ngo nkwereke imisozi irumbara iri imbere yanjye kandi nkwereke n'abantu bose. Nubwo byavuzwe ko hari bamwe bamufashije kwishyurira ideni barimo Judite wahoze ari umugore wa Safi Madiba wamwishyuriye angana n'ibihumbi 600 ariko n'ubundi deni ntirirangire. Ku rundi ruhande rw'abantu benshi ntibabyumva kimwe kuko bavuga ko bari ubutekamutwe aho usanga muri komenti z'aya mashusho ya Samusure bamwe bavuga ko ari kubeshya bata abanyarwanda bagira apfa ubusa bati kuki atahereye ku itike yamujyanye Mozambique ngo yishyure yoroshye deni. Ni mu gihe kandi abandi bagira bati agaho kari ku wundi karahandurika bati nyamara umuvandimwe arakomerewe akeneye ubutabazi mu maguru mashya. Ngayo nguko wakoze cyane kubana natwe kuri Rotation Media. Nkwibutsa ko ushobora gutera inkunga iki kiganiro ukanze subscribe kandi ushobora kwandika muri komenti ushaka kudusangiza igitekerezo cyangwa inyunganizi. Naho ubutaha Imana ikurinde.